uyu nguyu nyakwigendera yari mu numuna wanje yankurikiraga bwa gatatu yitwa nije na Emile abanyerondo binaha wambwire yuko ari imbura mu maro yabatabaje arababwira ngo mujye mukumira icyaha kitaraba umunyerondo umwe muri bo yamushubije ngo uri kunywa tutanywa papi nayo ngayo amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera yamenyekanye mu gitondo cyo kuri wa gatanu tariki 26 z'ukwa 8 2022 aho ubwo twageraga muri uyu mudugudu umwe mu baturanye uvuga ko yumvishe bagundagurana ndetse byavire mu rupfu nyakwigendera yahise abyuka ku isa 8 ngo umwe mu bagize uruhare mu kumuhitana bagahita banamuta muri yombi isa 8:12 nego narengiye ngiye kumva numva iwanje mumva marembo ibintu biri kubomburana mbyutse tsanga no umuntu bahiciye nibwo nahurushe abamwishe nababonye uko nahise ko nabaza nasanze bakurikirana ntakomba bona abantu barengeye ngira nyirika bane bagataba abantu batagucika bica umuntu imbere y'iwanje bafashwe umwe undi yacitse abaturage bavuga ko urugomo rwa hato na hato rukunze kugaragara muri aka gace ngahanini ruturuka ku biyobyabwenge birimo itabi ry'urumogi ngo ndetse n'utubari turara dukora tugakesha none se abona abasoresore bararanga mu kabari buri gihe bari kunywa ubwo rero njyewe bampamagaye ahubwo nko mu masaha 10 bambwira ngo barwanye ngo bamukusanze hari haruguru imbere y'umugabo wagabanya amasaha y'ububari kuko ubwo bubari banywa bakageza saa 8 saa 9 bakarara bongo niki kibatera nuko kurwana bakicana wese abantu bazajya barara banywa bahere ku mugoroba bageze mu gitondo nta kuvuga ngo baruhutse bageze gute nibyo babikora batanabizi bamaze gusinda kugabanya amasaha y'ubwo bubari nyine bakajya babaha amasaha yo gufunga kuko burya bafunze ntago babona aho bagomera kugira ngo bakore urugomo rwo kwica abantu babakatira urubakwiye pe babafunge burundu kuko bamubabaje uwo nguwo ari kumwe na Ngabo niwo mujura niwo mwicanye ari ubafata hoho cyane uwo nguwo ngo bita amaso wumva ko ananiranye uratera abantu ibyuma uri amaso n'umunyarugomo we ashikura akica ibintu byose ntureze ko dusanze amafaranga ayafite telefone ayifite ni ubugome gusa bamwici kuko iyo bashaka kumwambura afite telefone ihenze n'amafaranga turayamusanganye nitwe tuyamukuyemo n'intuza na telefone byose umwe mu bavandimwe ba nyakwigendera waganiriye natwe agahinda ari kose avuga ko ngo urupfu rwa nyakwigendera abanyerondo babigizemo uruhare ngo kuko atahwemye kubatabaza ngo ariko bakamusubiza ko ngo arimo kunywa wenyine atigeze abaha kugeza ubwo aba bagizi banabi bageze ubwo bamunogonora nta kabari bari barimo akabari bari barimo inzoga bari bazifashe baziguze nyirakabari yari yakinze yabonaga bari gutera amatiko abantu bamwishe bari gutera amatiko arakinga bigumira hanze kwibaraza nyakwigendera niwe wabwiye nyirakabari ati nyamara bano bantu ndabona ntazi ikintu bashaka sinzi ikintu bashaka kinga bitazakubarwaho niko yamubwiye wowe witwa nde nditwa Batira Tsarone ari nihangane ntakuri nabigenza nihanganye nakora iki nta kintu nakora gusa abanyerondo ahubwo abanyerondo bazaba dukuriho kuko nta kintu batumariye ahubwo nibisambo ntago aba yishwe kubera ko urumva mu ntangiriro bari bahari no mu gukurikiranwa bari bahari umwe muri bo bageze aho bashaka kumucikisha sibyo ngira amahirwe mudugudu wacu wo mu nganzo ndamushima wo mu nganzo ndamushima namubwiye n'abanyerondo ntago bava hano uyu muntu atagarutse yabikoze ko mu mudugudu mu nganzo yabikoze yababwiye ati uyu muntu natagaruka ntago bishoboka tugize ingorane umwe araducitse ariko kubera Imana nawe azaboneka
Ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimisagara bwana Kalisa Jean Sauveur yadutangarije ko urupfu rwa nyakwigendera rwaturutse ku rugomo ngo kandi abagize uruhare mu rupfu rwe bakaba bamaze gutabwa muri yombuka ari babiri. Tukimara kumenya irondo rya ISR ritabara vuba na bwango ndetse n'urugomo rwabaye babiri muri bahubwo bafashwe bashyikirijwe inzego z'ubutabera kugira ngo bakurikiranwe. Ngira ngo icyo tugiye gukora nyine no bukangurambaga cyane cyane gusaba abaturage kwirinda urugomo kuko byaturutse ku rugomo bamukoreye n'icyo dukomeje gukangurira abaturage. Abaturage baravuga ko byaturutse ahanini ku kuba urugomo rugaragara muri aka gace biterwa n'utubari dutagera amasaha dufungira tukora ibihe byose. Aho bihuriye nibyo utubari dufite ukuntu twashyizeho amabwiriza nuko tunabukurikirana, ariko wenda kuba habaye urugomo nk'urwo ngurwo ntabwo byaturutse ku businzi, ntabwo byaturutse ku bindi, n'abantu bari bafitanye nk'amakimbirane baramuhohotera ku kuba abanyerondo bifatiwe ku gahanga. Ibi ngibi byo abitera utwatsi, buri wese yivugira ibyo yashaka ku giti cye, ariko ikizwi cyo nta ruhare rundi, ahubwo abanyerondo nibo batabaye bagiye gutabara, ariko basanga umuntu bamaze kumuhirika hejuru y'umukingo, ariko ubundi ntaho bihuriye no kuba ko abanyerondo babigizemo. Ubwo twakoraga iyi nkuru umurambo wa nyakwigendera wari umaze kujyanwa na polisi kugira ngo hakorwe isuzumwa mu gihe urwego rw'ubugenzacyaha ribu bwari bukomeje igikorwa cy'iperereza, abaturage bakavuga ko mu gihe ubuyobozi budahagurutse ngo bufunge utu tubari n'ubundi hazapfa abatari bake. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi. Twa turi kumwe n'umushoferi tujya gupakira ibintu by'ibivikanombe kuri accelerateur, tuza kubwira umushoferi bitewe n'ahantu yari yaparitse hari hari urutsinga rwafashe inzugi z'inyuma, ati niyegeze imbere ho gato imodoka ari tubona ukuntu dukingura inzugi dutangira dupakira. Noneho uwo mushoferi wacu aza kubwira mugenzi wacu bitandagije Imana Marcel, ati nyegereza imbere ho gato. Marcel yicara mu modoka arayatse. Noneho haba haje undi mu type w'umukiri na wari waje koza imodoka ya Fande, abahamagaye shoferi wacu ati ngwino nkwereka akantu mfasha kuri iyi modoka. Shoferi mu gutambikira ku ruhande rwo kwa Tandiboyi mbanza imodoka yari irimo vitensi, abanyuze ku ruhande rwo kwa Tandiboyi Marcel abarongera arayakije, ayakije itagurukana umuvuduko mwinshi ikubita ka kamodoka ka Fande mu gukata wenda ariko kagarura ari kugarura nyine gatagomeza kugakandagira, mu kugaruka ahita ahura na shoferi abaramukandagiye irakomeza iragenda igonga porotaye iragaruka irongere yinjira mu nzu ya SNRT. Kuri mikoro za BTN TV umwe mu bakozi b'iyi kampani ya Copedi isanzwe ikora isuku mu mujyi wa Kigali mu bice bitandukanye, ikaba ifite icyicaro mu murenge wa Kacyiru mu karere ka Gasabo, arimo gutangaza ibyago bahuye nabyo aho umukozi mugenzi wabo ngo yagonze umushoferi watwaraga ikamyo bifashishaga batwara ibishingwe, iyi mpanuka igahitana uyu mushoferi. Ngo uyu mukozi mugenzi wabo akaza kuva muri iyi kamyo agakizwa n'amaguru kuru bakaba yaraburiwe irengero, ngibi byakurikiwe no guhita birukanwa mu kazi ibyo bafata nk'akarengane bakorewe. Abanakoraga kampani bita Copedi kora amasuku bigendanye n'amasuku mu mujyi wa Kigali, bebwe none ikibazo dufite bari kutubwira yuko batwirukanye ku kazi kandi nta n'ikintu bari kuduha cyo kujyana, baduha imperekeza akazi kabo wenda tukihorera. Hari deni bababereyemo? Deni barari dufitiye abandi Copedi nyikoreye imyaka 12, twebwe kwirukanwa nta kibazo cyaba kirimo. Iyo umuntu atagushaka mu kazi karakwirukana, ariko nk'umuntu dukoranye imyaka myinshi yakagombye kugira kana tugenera tukava mu kazi ke tukamusubiza amasarobeti yiwe nk'uko nababishaka. Nge ni akarengane simbizi, sinakoranye nabo aho nakoreraga bashinze mava saa 11 za nimugoroba nkongera gusohora none nkagira tangira akazi nanone saa moya, nirirwa mbivangura sinkurana n'aba ngaba aho bashinze niho nkorera, nabivanguraga kwa Rando. Ubwo rero icyo nzira giye ngo nuko mba nabanaga nawe, ubu nabo mbana n'umuntu ibagiye mu kazi ntanjye nkajya mu kazi, ibyo yasize akoze nijye nabyishyura ndabizi, sinzi niwe wabona urugero. Gewe twahuriye intanga y'i Kigali
nk'umuntu ukoranye na kampani imyaka 10 nkarinda nana nanahubuka ku modokari muri za rweza amenyo amari amezi 3 CH ariko ngo genda gutyo kiwazi nta kintu nakoze nazi haba birenze nakarengane rwose kabisa bakomeza basaba ko bakagombye kurenganurwa ngo bitewe nuko kwirukanwa kwabo batigeze bahabwa ni faranga rimwe ngo mu gihe buri kwezi hari amafaranga 4000 bakatwa y'ubwizigame iyo ngibyo byo rero batugirana ni cooperative buri kwezi bageraga amafaranga badukata kandi umuntu abakoze imyaka irenze wana mugani iyo ngiyitatu ari muri ako kazi kabo bamukata amafaranga buri gihe nayo twari twakoreye ubu ngubu ntago bari bakaduhembye mwakatwaga amafaranga buri kwezi twakataga 4000 kuri iki kibazo twavuganye n'umuyobozi w'iyi koperative avuga ko kwirukana abano bakoze ngo babisabwe n'umupolisi wagiye gupima iyi mpanuka ngakavuga ko bakagombye kuba bahagaritse abakozi mu gihe barimo gukora iperereza polisi mu rwego rwo gushakisha amakuru baratubwiye bati aba bantu bakoranaga tabori umuntu yakoze ibintu bari kumwe kandi bari basanzwe bazi ko abikora ntibabigize babivuga arangije yabacitse ate bari kumwe bari mu kigo baba barakoze iki bamaze kubona umuntu akoze iryo shyano bakamureka akagenda abo bantu urumva nibo bantu ba mbere bamutumye ari gita kandi nibo bantu banabona amakuru vuba kuko bashobora kuba nawe aho ariwo abaza amakuru tubabanze badushakira amakuru niba bari bari no mu kazi rwose bari bahagaritse kujya mu kazi babanze badushakira uwo muntu ibi byatumye tuvugana n'uyu mupolisi wapimye iyi mpanuka mu ijwi rye ahakana ko atigeze asaba ubuyobozi bw'iyi koperative guhagarika abakozi ngo kuko bitari mu nshingano ze impanuka yarabaye turayisima yego ariko ku bijyanye no kuba abakozi barirukanwe nta kintu mbiziho njyewe nitwa Uwanyiryadiane. Ibi kandi byaje gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera ku murongo wa telefone avuga ko by'umwihariko bagiye gukurikirana iby'iki kibazo mu buryo bwimbitse. Icya mbere ayo ni amakuru duhaye kubera ko nubwo tukibimenya, icya kabiri ni uko bibaye ari byo byaba ari amakosa kuko abakozi n'abakoperative bakwiye kwirukanwa na koperative. Birumvikana ko niba hari umuntu wakoze impanuka agacika cyangwa se akabura akwiye gushakishwa ibyo polisi n'ibishinzwe wenda cyangwa se gakora n'iperereza kuri iyo mpanuka uburyo yagenze ariko ntabwo polisi yajya muri koperative bijya ngo birukane abakozi cyane cyane ko nta n'uruhare babigizemo. Ubwo iki kibazo kiraba kihawe umurongo no marira n'agahinda no gutabaza kuri aba bakozi bigahabwa umurongo tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya chata BTN TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.